uri umusore ukaba ufite girlfriend wujuje bino bintu ngiye kukubwira, uwo mukobwa uzamwubaha ijana ku ijana wa muhungu we. Icya mbere, umukobwa udatunze telefone ya iPhone cyangwa Samsung, akaba izindi kampani zindi zisigaye akaba ariza akoresha, uwo mukobwa mwubahe. Ikindi, umukobwa utaratangira kukwaka bya bisatsi ngo by'amawigi by'ibihumbi ijana, ibihumbi ijana na mirongo itanu, akaba ataratangira kubisaba cyangwa ngo ubone yabishegeye, uwo mukobwa mwubahe. Ikindi, umukobwa niba ataratangira kujya kwitezaho tatuwaje z'ingoyi, ngo yiteresheho bya bintu byaha gashyira n'ibintu mu menyo, uwo mukobwa ntagabaho. Ikindi, niba umukobwa ataratangira komekaho inzara ngashyiraho urwara rungana n'urw'igisiga ari girlfriend wawe, akaba atarashyiraho ibyo bintu, uwo mukobwa please mwubahe. Ikindi, niba uwo mukobwa adakunda gusohoka, adakunda ibintu byo gusohoka, akaba ari wa mukobwa wibera mu rugo, uwo mukobwa bro. Ikindi, niba uwo mukobwa atari kwita kuri aya mavuta bari kwamamaza hano online business, kuri ano ma business ya online, ano mavuta y'ibihumbi ijana, amavuta y'ibihumbi ijana na mirongo itanu, nabonye nta n'ay'ibihumbi icumi abaho, akaba abyihanganira, akaba yihanganira ibi binini bicicikana ngo bituma abantu batere neza ngo n'ibiki n'ibiki, uwo mukobwa akaba atari kukwaka ibyo bintu. Bro, please. Ikindi, akaba kubaha, akaba akikubaha, hari ukuntu umukobwa yaba atakwaka ibyo bintu ariko akaba anagusuzugura, akaba akikubaha. Brother, uwo mukobwa umufate cyane umukomeze, kuko uwo mukobwa azagaragara ari uko perezida yatanze gira umugore mu Nyarwanda. Ntabwo uzapfa kubona umubyeyi wabyaye uwo mukobwa muri iyi visiyo. Abantu bafite ikibazo cy'inkovu z'ibiheri byo mu maso, ndagira ngo muze mbereke ikintu mwakoresha. Amakomenti narayabonye ari menshi, none nje gusubiza komenti mbereke ikintu mwakora. Ikintu wakora rero, fata korogati isanzwe ukisiga mu maso. Kayizi, ntuzayigereza amaso cyane kubera ko iraryana yakwica. Urabona ko nanjye nkimara kuyisigamo mpita ntangira kuzana amarira mu maso, ariko irakora pe. Ndaza kubashyiraho amafoto, muraza kubona itandukaniro. Siga mu maso neza korogate yitwa korogate, ntuzashake indi korogate, ako kitwa korogate nyine kuko aba ari orijinali ya korogate. Wisige neza mu maso, wisige ubirekeremo iminota itanu, uzisiga nyine kugeza igihe uri bwumve korogate iri ifashe noneho itari kumuvinga nk'uko washyizeho mbere yoroshye. Ubundi uba utegereje iminota itanu, urabona ko nari mvuye gukaraba, nasaga neza pe, nasaga neza. Numara gukora ibyo, ufate indimu, igice cy'indimu cyawe, indimu nyine murayizi mwese. Nurangiza ufate agafu k'igikukuru, ako ni agafu k'igikukuru, ako ni agafu k'igikukuru, usige kuri ya ndimu, usigirizeho neza. Nurangiza nabyo utangire ubyisige mu maso, wisige, umva guys, wisige neza, wisige ahantu hose, umva wisige, umare iminota itanu uri kwisiga. Nurangiza utegereze n'iminota itanu uri kwisiga. Ibintu uri kubikoresha ntagoga isabune, nta n'ubwoga amazi akonje, ubwo amazi y'akazuyazi ukajya gukaraba nabyo hashize iminota itanu, urabona ko hano nari mvuye gukaraba nasaga neza. Ni ukuri ndaza gushyira amafoto muramenya itandukaniro. Nongeye mpita nihanagura nkisiga igikotori, nawe wakisiga amavuta yanyine usanzwe wisiga. Thank you for watching, bye.